Ngo tuyibone ku itariki 18, hari umurima wegereye ishuri ribanza rya Gitete. Hari aho bakuraga igishyitsi kuko hari hari ishyamba, kugira ngo babone uko bahinga neza. Umuturage ari gukuramo igishyitsi yaje kubona imyenda, ayibonye ahita abimenyesha uwamukoreshaga, bamenyesha ikigo cy'ishuri, bamenyesha n'akagari n'umurenge. Noneho bahita bazana abaturage, baza kureba iyo myenda. Bamaze kureba iyo myenda, basa bacukuyemo hasi basangamo imibiri, ku buryo havuyemo imibiri 48. Hanyuma nimugoroba nibwo batubwiraga bati imibiri nubwo yavuyemo ariko ntabwo yose irashiramo, biba ngombwa ko bazagaruka. Mu kugaruka tuza tubabaza, dukoresha inama n'abaturage, turi kumwe n'ubuyobozi bw'akarere n'inzego z'umutekano. Birangije turavuga ati niba hari n'undi uzi amakuru y'aho ahandi hantu haba hari ibyobo birimo Abatutsi bishwe muri jenoside yahagaragaza. Barangije baraceceka, ariko umwe aza kuvuga, Matiyasi, aravuga ati ngewe hano impande ya kiliziya, hari kiliziya ya Gitete niyo yari ihari icyo gihe, hari ahantu bagiye bakura Abatutsi bishe bakabajugunya icyobo. Atwereka ahantu. Turavuga ngo mu gitondo turazinduka tuza, tubwira n'abaturage, baraza baradukurira, baraza bose. Baje turashakisha turahabura, turongera tubura undi muntu aza kuturangira witwa Kagabo. Tugiye kureba baraduhakanira. Noneho habaho kumwigisha bya cyane, turavuga ati basi tubwire aho babacishaga. Ageze aratubwira ati babanyuzaga, atwereka inzira babacishagamo. Biba ngombwa ko tujya gushaka imashini ku bufatanye n'ubuyobozi bw'akarere. Imashini iraza ihera muri za nzira bari batubwiye, tugenda duhinga, bahinga, bahinga. Noneho hari toilette yari ihari ya santarari ya Gitete, bayikuyeho hasi, noneho tuza kubonamo imibiri. Ya mibiri tuyibonye tuyikuramo. Hari n'undi wahise udaha amakuru ko hari ahantu muri toilette y'umuturage naho hari abantu bari barishwe ariko tutazi neza aho bajugunye. Tujya gushakisha kuri iyo toilette, turahashaka, tubona hari agahuru, baragatema. Bamaze kugatema dushyiramo imashini ikozemo hasi, naho isangamo abantu. Kugeza uyu munsi rero ni uko twabonye abantu, bakaba bamaze kuba 173. Bivuze iki kuba iyi myaka ishize tukaba tukibona imibiri, abaturage amakuru ntabwo bayatanze? Murakoze. Ntabwo amakuru bayatanze, kuko iyo bayatanga tuba twarashyinguye mu cyubahiro, kuko dufite leta y'ubumwe idukangurira kugaragaza no gutanga amakuru. Natwe twe twarabivuze tubibasaba, amakuru ntabwo yari yaratanzwe, kuko iyo aza gutangwa tuba twarabashyinguye mu cyubahiro. Hanyuma ubu harakurikiraho iki? Ikigezweho kano kanya ni ikihe? Ikigezeho ni uguhumuriza abaturage nk'uko muri kubibona, turi guhumuriza abaturage. Ariko nanone abaturage nk'uko bari kubyivugira ko banze gutanga amakuru bariya kandi bayazi nkana, nabyo ni uko babaza impamvu batatanga amakuru. Ariko abaturage bo turabahumuriza, tubakomeza, twihanganisha n'ababuze ababo, kuko twari dufite ababuze ababo batigeze babashyingura kugeza na n'uyu munsi. Hari abamaze kubonamo n'ibimenyetso, kuko imyenda twagiye tuyibona, ndetse hari n'uwatanze n'ubuhamya imbere y'abaturage tunashimira, avuga ko bamwe bagiye bicisha ishoka. Ni ishoka nayo twayisanzemo, icyo ni ikimenyetso twasanzemo ibyo babicishaga, ishoka twayibonyemo. Aha rero turihanganisha n'ubundi abaturage muri rusange, kuko twese twabuze umuryango, ariko twihanganisha by'umwihariko abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, tubasaba gukomera.